ndiyumva neza ndishimye no munsi udasanzwe kuri njyewe n'umuryango wanjye kandi nshimiye n'Imana cyane ko ibintu biri kugenda neza pare ni bikiye kongoreraga hari imbere ko nabonaga kongorera buri kanya ewa urumva Yes, ngira ngo abakunzi ba Jaras Official TV reka tuyifuze kumererwa neza aho muherereye twizere ko mumeze neza cyane. Nkuko mubibona rero nanjye natashye ubukwe uyu munsi natashye ubukwe ariko bw'icyamamare ni Yannick Mukunzi ni ubukwe bw'umukinnyi w'Amavubi uyu nguyu uretse kuba akinira ikipe nationale y'Amavubi akina kandi muri Suède niwe kariyeri ye ikomereje yo gukina umupira wa maguru. Ngira ngo rero nkuko mubibona ni ubukwe bwiza cyane, ubukwe bwitabiriye n'ibyamamare bigiye bitandukanye, murayagenda mubona mu mashusho make twafashe yemewe make cyane yo kugira ngo tubereke ibyamamare abo bastari bari bahari ariko amafamiye nyine murumva bari privé. Niyo mpamvu muri mugende mubona abantu bake batandukanye bagaragaye muri ubu bukwe bwa Yannick Mukunzi. Nibidukundira turakomeza tugerageze tumuganirize nkuko yabitwemereye. Badukurikiye muragenda mwumva byinshi bitandukanye uko yiyumva muda arimo muri kino gihe cyangwa se kuri uno munsi, umunsi udasanzwe, umunsi w'ibyishimo, umunsi w'ibirori, umunsi wihariye hagati ye n'umukunzi we Iribagiza Joy. Byose turaza kuba tumuganiriza twumve mood uko bimeze. Ngira ngo muri kubabona aba papa bamwambare cyangwa abasore niko bita papa ataza kugira ubyitiranya. Muri kubona Pogba, muri kubona abandi bagiye batandukanye. Uyu ni Eric ngira ngo ni mu modo aragira ati si niyo fisi mujya muvuga ngo uyu fisi ngibyo rero ngira ngo muri kubyumva ko timekeeper akaba na MC Kate aravuga ati amasaha yageze, bityo rero turagerageza turebe niba tubasha kumuvugisha. Niyo waba umunota umwe gusa tumubaze muda arimo uko yiyumva ubundi ibindi ngira ngo muri kubona kapiteni Simba wiriwe neza tubwire uko wiyumva gusa nta kindi kuko ndiyumva neza ndishimye no munsi udasanzwe kuri njyewe n'umuryango wanjye kandi nshimiye n'Imana cyane ko ibintu biri kugenda neza. Pare ni bikiye kongoreraga hari imbere ko nabonaga kongorera buri kanya ewa urumva yishimye byatari. Yannick, ni ibirori wavuga ko watekereje kuva ryari? Urabikoze n'ubundi usanzwe uri umupapa abantu barakuzi, ariko ni ibirori wavuga gute? Ni ibirori navuga ko ni ibintu nahoraga ntekereza kuko nta muntu utabyifuza. Ni ibintu byabaga biri mu mutwe wanjye kuko navuga ko iyi ngiyi ni intambwe mu zindi ntambwe. Navuga ko ari ibirori, ni ibirori byiza, ibintu biri kugenda neza, abantu barishimye. Nibyo ngibyo. Nsoza wenda ntabwo ndi kugutinza kuko nabonye amasaha yihuse yagiye imbere, nabonye ari ubukwe burimo abastari benshi cyane, wenda nicyo nibanzeho ngiye cyane kuko aricyo kindeba bya famiye biri ku ruhande. Umubano wawe n'abastari, umubano wawe n'abantu nagiye mbona, nabonye Shadibu, nabonye Rick Kapiteni uvuye hano nawe n'umustari n'abandi benshi bagiye batandukanye muri kariyeri zabo, Amodo n'abandi benshi bagiye batandukanye. Wavuga ute ku mubano wawe n'abantu nagiye mbona mu bukwe bwawe cyangwa wabavuga iki? Njyewe nk'umuntu personnel ndi umuntu usabana n'abantu, ndi umuntu ukunda abantu atari abastari gusa, n'abandi batari abastari tuba turi inshuti. Navuga ko abo ngabo nyine navuga ko ari abashuti banjye, abo wabonye aha ngaha ni abantu bari close yanjye cyane, niyo mpamvu wabonye muri ibi birori. Couple yanjye ni couple y'icyitegererezo kuko ni couple imaze igihe kinini, ni couple abantu bose n'abari bari twicaranye bagendaga bavuga bati iyi couple y'umwihariko. Wavuga ko ari irihe banga mwakoresheje Yannick wowe na Joy kugira ngo mube mukomeje kurambana, ibintu bikomeza kuba ari ibirori ubudasa buri munsi buri munsi? Ibanga ntabwo navuga ngo ibanga ni iringiri kuko buriya nta kintu umuntu icyamamara abantu nshobora kuvuga ati icyambere navuga ni Imana gusa, aba ari umugisha w'Imana, ni ubuntu bw'Imana, ntago ari imbaraga zanjye zatumye wenda
ngeze aho ngeze cyangwa se nkuri ibi ngibi oya n'ubuntu bw'Imana no gukora cyane ya ibintu bigahita byikora ugenda giye cyubwira umukunzi wawe mukunzi amen iribagiza mukunzi ya Joy kuko bwo byagiyemo nabyo yes nuko mukunda cyane uyu numunsi wacu ya tugomba kwishima ndamukunda cyane okay nibyo rero reka tubwire Yannick mukunzi tu felicitation mwabibonye uko ari ibirori muragenda mubona byinshi bigiye bitandukanye uko byari byifashe twebwe twa tujya ngo tubereke ibirori birakomeje ubwo rero eh hano hari umupapa unyuzeho nawe umupapa mwiza cyane wabaye hafi muri izi gahunda ubwo rero kigiye gukurikira hagiye gukurikiraho umuhango wo gusezerana imbere y'Imana nyuma yaho abantu bariyakira ubwo rero ibindi byose muragenda mubona utuntu tumwe na tumwe tujyanye na buno bukwe byiza uko ibintu bimeze reka ngiye mbareke mwikurikiranire akantu ku kandi Yeah.
Ni za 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 ni